nishimiye kwakirwa kuri Space ndetse n'abayitabiriye iyobowe na Godfather ku kibazo cya Miss Jolly urimo gushyirwa mu majwi ndetse intandaro ikaba video yagiye hagaragara aho Nkundineza Jean Paul agira ati noneho turamuguhaye umuryi. Amahoro bari kuri Space mwese. Witwa nde? Nitwa Ndahiro Valence Papi, ndi umunyamakuru bimazemo igihe kingana n'imyaka 12. Turagushimiye Papi ndakwakiriye kuri Miss yanjye. Thank you so much for coming. Umwanya no wawe igitekerezo cyanjye nikiye kuri ibi bintu konzi kuri kuva. Igitekerezo cyanjye nyirizina ika tubanza twumve ko ibi ngibi byose birimo kubaho hari icyatumye biza. Iyo hataza kubaho amakuru avuga ko nyirizina umubano utari mwiza hagati ya Prince Kid na Mutesi Jolly waje bitewe nuko yari yaramwijeje ko agomba kuzamubera umugore ariko ntibyaza gukunda. Urwango ruzamukiraho bigeze uyu munsi wa none ari naho hatumye ndakeka Nkundineza Jean Paul adukurikiye avuga ati ikirimo gutera ibi ngibi ni iki, ari nacyo cyatumye agira amarangamutima ameze kuriya. Ni umuntu si inyamaswa yayagira. Ikintu mbona cyo kimwe rero ni iki, ahangaha nimba bireba neza muraza gusanga ubutabera bw'ubwabwo muraza kusa nkaho bushyizwe influence n'itangazamakuru kandi ubutabera bwigenga ko ari Mutesi Jolly we yaniyemera ko yagiye agira inama bari abakobwa bandi bafatanyije gutanga ikirego ahari. Ikindi hakaba hari Prince Kid urukiko ubutabera bwari bwamugeze umwere ku byaha yaregwaga. Ahangaha icyateye ibi byose turimo no kwibaza biraza gutera gutuma hari bamwe baraza kuvuga imvugo zitari nziza cyangwa se bakanatukana nkuko Nkundineza yavuze ati bumuraje mwongere muntuke. Impamvu zibi byose ubutabera ni bubanze buha agaciro ziriya nyandiko zakorewe kwa noteri, kuko inyandiko yashyizweho umukono na noteri ihabwa agaciro nta munsi n'umwe urukiko rwakagombye kuba rubitera umugongo. So bivuze iki rero nge nihuse natinze mu magambo, reka turindire iyi minsi 30 y'ubujurire tumenye ngo abunganira Prince Kid bajuririye iki cyemezo. Ese Prince Kid yemeye kukijurira ku giti cye mu karengane, ese ho banzuye iki? Ahangaha uraza gusanga tugiye kubyina cyangwa se tugiye kwishora natwe ahubwo mu mvugo zishobora kudukururira inzango n'ibyaha bitari ngombwa. Ikirimo ahangaha reka tubanze turebe ngo Miss Rwanda yamariye iki umwana w'umukobwa, ese papa si yayo yari iyihe? Impamvu ubwo byongeye gusubira rudubi ni iyihe? Nitubasha gusobanukirwa icyo kintu turabasha guha ibi ngibi umurongo. Njyewe ku ruhande rwanjye icyo natanga umusanzu wanjye nuwo kuri iki ngiki, keretse habaye hari indi wumva wagira icyo ambaza ku bijyanye n'iyi ngingo iri kuganirwaho.